Sina Gerard kumusura ni ukugira ngo tuganire turebe icyo umuntu yakongera mu bufatanye asanzwe afitanye n'ubundi n'igihugu ndetse na minisiteri muri rusange. Twasanze mu by'ukuri ageze kure, kuko iyo umaze kureba ukareba ibikorwa afite mu gutunganya ibikomoka ku buhinzi, ukareba n'ibindi bishya agenda yinjizamo, mpamya ko abantu bashobora kumwubakiraho bagafatanya ku buryo ibikomoka ku buhinzi bishobora kuzamuka mu nganda kandi bikazamura icyo igihugu kibitezeho n'abandi bakabigira hari benshi. Rero ni uburyo bwiza bwo kugira ngo n'abandi hirya no hino barebe ko byose bishoboka. Natanga nk'urugero, nk'iyo urebye igihingwa cya pome kije vuba mu Rwanda, ariko we yarabyumvise agishyiramo imbaraga. Wareba n'ikijyanye n'inkeri nacyo yacyumvise agishyiramo imbaraga, n'ibindi byose mwabonye akora. Ni ukuvuga ngo afite udushya twinshi dushobora kumwigiraho, hanyuma natwe tugatanga inama bigendeye mu byo dukora, mu kazi dukora, ku buryo byafasha igihugu mu kuzamura ibikomoka ku nganda. Nibyo rero, nta n'ibisanzwe no kuganira nawe, kuko tuganira iteka no kugira ngo twungurane ibitekerezo kandi ibikorwa byose bigire agaciro keza bizamure n'ubukungu muri rusange. Dr. mwasanze ari hehe akwiye gushyira imbaraga? Reka tuvuge ko ibyinshi akora ni byiza, kuko icyiza cye ibyo akora arabihinga akabikuza akabikurikira, hanyuma akanabivanaho umusaruro akawutunganya bikagera ku masoko. Ahubwo twebwe tugomba gushyira imbaraga nkatwe dushinzwe kuzamura ibyo bikorwa. Biragaragara ko dushobora gufatanya nawe tugakora ubushakashatsi bujyanye n'imbuto zitandukanye ahinga, ku buryo zagera n'ahandi cyangwa se zikaba zanagira n'umusaruro munini, kuko n'ubundi ibyo akora ni ibintu aba yashatse n'abagura birumvikana. Aho nkatwe nka Leta dufite izo mbaraga zo kuba twamufasha mu kubigira bigari mu bitekerezo, ndahamya ko dufatanyije twamufasha akagira ibindi bikorwa yongeraho. Abo nk'umuntu ku giti cye jye ntacyo namuveho, ntacyo namugaya rwose, akora ibitangaza bikomeye. Ahubwo twebwe ubungubu tumwegere tumufashe, hanyuma nawe afashe abandi banyarwanda gushora imari mu buhinzi n'ubworozi. Ibihingwa ngengabukungu byabaye byinshi, n'ubundi byinshi byagiye biba ibihingwa abantu bahinga ngo barye baramuke n'abana babo. Ariko nk'iyo urebye ibihingwa biri hano kwa Sina, abenshi kera bari bazi ko ari ibihingwa umuntu arya bikarangirira aho ngaho, ariko ibihingwa bye byose abibyaza umusaruro. Ibihingwa bye byose arabitunganya bikagera ku masoko n'ayo hanze y'igihugu, bishatse kuvuga yuko igihingwa cyose cyaba ngengabukungu, igihingwa cyose cyakongererwa umusaruro. Rero ingamba zihari ni uko buri munyarwanda wese yumva ko ashobora guhinga n'ibyo akarya, kuko ni ingirakamaro, agasagurira n'amasoko ari hafi. Ariko ashobora guhinga agakora nk'ibyo sinakora, akageza ibintu byo ku masoko menshi yaba ayo mu gihugu kandi no ku isi, kandi niyo nzira, kuko ntabwo twakomeza gutungwa n'ibikomoka hanze kandi dufite uburyo bwo kuba twakongera umusaruro ibikomoka mu gihugu cyacu. Inama tujya twese, nta nubwo navuga ngo mbagira inama nk'abanyarwanda bonyine, nanjye nayigira nk'umunyarwanda, ni ugutekereza cyane ku buryo abantu bafatanya batabyumva vuba, kuko n'imyumvire ishobora kuzamo, cyangwa se n'ishoramari rikabyumva, kuko imyenda yo gukoresha amafaranga ni ukubijyanamo twese hamwe, hanyuma buri munyarwanda agakora ikintu yumva ko, kuko nabikubwiye, azarya ariko yumva ko ashobora no gucuruza kandi bikamufasha mu mitekerereze no mu kuzamuka.